Hello, tubasuhuje mwese. Ngiye kubereka uburyo bakora bateri ya telefone. Iyi ni telefone y'umukiriya yayizanye, gerageza gukoresha ubundi buryo bwose nsanga ari nzima nyipimiye, nshyizemo n'indi bateri irakora, ariko iyi yayo ntabwo iri kwemera gukora. Ubwo tugiye gukora iyi bateri turifashisha aka ndetse n'iyi sudire. Bwa mbere ubanza ugafungura ahangaha, ukora witonze kugira ngo utakavuna. Iyo ureba neza aha hari akantu kari positive na negative, aha hombi urahahuza. Ubwo ngiye kubereka uburyo buri bwo gukora bateri. Uburyo bwa mbere, akangaka aha hari akadomo, hari positive n'aha hari negative, urabihuza. Ugashyiraho agasinga ukagahuza n'aha, noneho ako kanya bateri irakora. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Uburyo bwa kabiri ni ugukora icyo bita boost, kuyibustinga hari igihe iba yarakonje. None tugiye guhera kuri ubwo buryo bwa kabiri bwo kubustinga, turebe uko bimeze. Nidakora nibwo turi buze gukoresha ubwo buryo bukurikira. Noneho nk'uko mubizi, bateri ifite positive na negative. Aka gasinga kacu, iyi ni positive, iyi ni negative. Iyi negative turayishyira kuri negative ya bateri, ngiyi negative aha. Okay. Noneho naho uragashyira aha. Umutuku kuri positive, umukara nangwa se ubururu kuri negative. Iyo umaze kubihuza uku nguku, icyo ukora kugira ngo murabireba, akangaka tugiye kugacomeka aho ducagingira iminota 5 kuko ari bateri ntoya. Noneho bateri nini ni iminota 10. Reba ko gafashe neza. Ndagira ngo murakabona. Zana ugakonekitinga ahangaha. Turarindira iminota 5 nk'uko twabibabwiye. Dukomeze. Ubwo ya minota 10 irarangiye, twashyizemo pause akanya gato. Noneho ugiye kubukuraho, making sure kugira ngo ubuntu bube bwashizeho neza, kugira ngo utaza guhuza positive na negative nangwa bat on, ugenzure neza. Noneho reka tuyigenzure, nidusanga itakize ubwo nahita mbereka metode ya kabiri, niyo guhuza aka kanditseho P negative n'akanditseho P negative. Aba ari bubiri ubundi mu busanzwe, iyi ifite butatu ariko izindi usanga zifite bubiri nk'iyi ngiyi. Urafata akangaka ukagahuza nako ukoresheje isinga. Noneho reka turebe niba hari igisubizo byatanze. Dusanga ntacyo, duhita dukoresha buriya buryo bundi. Tayari mureba igisubizo cyagize iki, cyabonetse. Ubu ni uburyo bwiza rero buba bworoshye. Ubwo uracaginga nk'uko bisanzwe, telefone yo yamaze kuba neza. Ubwo uburyo bwa kabiri rero, kuri bateri z'ubwoko bwose, hano dufite amabateri menshi atandukanye. Izi zose n'indi twakoraga ntimuze kuzitiranya. Izi zose nyinshi hano aba ari tubiri nk'iyi ngiyi. Iyo ukoze buriya buryo bwa mbere bukanga, uhuza akangaka, aha hari akadomo, ushyiraho agasinga gato nk'akangaka, akamuri kureba muri kamera, ukagafatisha aha
ndetse n'aha, noneho ubwo simukadi na bateri igakora. N'izi nazo ni uko nguko, ndetse n'izi ni uko, ariko ujye ubanza ukoreshe buriya buryo bwa mbere, nibumara kwanga ubone gukenera gukoresha uburyo bukurikiyeho. Ndagira ngo mwabonye ko telefone y'umukiriya yakize, iyi bateri niyo yari ifite ikibazo. Noneho iyo irangije kuba neza, ubwo aka kantu nako ugasubizaho nk'uko bisanzwe, kagasubiraho. Bisaba ubyigengeseremo kugira ngo uze kubikora nk'uko bikwiriye. So ubwo iri ni isomo naryo ry'ingenzi ku bakozi ba telefone, kuko umukiriya ashobora kuzanira telefone ugashaka igipfuye ukakibura ariko ntiyake. Burya ikibazo ari bateri, biba bisaba ngo nayo ubanze umenye uko bihagaze. So bateri ni iyo ngiyo. Telefone yawe turayirangije, ukayitwara. Bye bye. Naha video z'ubukurikira, ndabibutsa ngo mukore subscribe, kuko iyo muyikoze muba munteye umwete, bikazatuma n'ikindi gihe tuzabasha gushyiraho video zindi nshyashya zirushaho kwigisha ibintu bitandukanye. Bye bye.